nabonye ku ndege bahanaga. Ubu ndabona iki kwe. Ati fraude pokoke. Ugize ngo. Akuba ugize iki ko mbona ntazo kumusigaye. Tiwe wa musaza. Bafuye mizibite. Inzariranyishe. Iminsi ye. Itatu ntagi. Ubona se? Ubyo kunchongira ngo byanze ngo kundege. Iyo ndege yari nimbuza ishitura gyare. Nashatse no kukubwira ngo nasubira mu cyako ndi bako mu cyare jo mundi. Nijishimbe byabukaga ari bakampunga bakangura sinasugira yo nzagukigara ariko iminsi itatu maze utarya nyuma zendara muri hoteli. Yesu! None ubwo ubwo njye mba meze ute indege uba uri kuvuga mba nagiye hone yande si yange ibyo tuza nzabamubonera uzaza tuza cyase igikarahane cy'iki gihe nacyo mbagaza urakivuga utagikora ariko si uravuga si yeza mwaka ufite kimwe va muri ibyo hano rero nasigaje igiceri senti Hano tugane senta. Urage ndubwire mu rukore. Aguha makara y'ijana igicumbi kizamukanira. Vuye. Sema kwa bido wawe. Nata yego ushaka yawe. Nizere ko ibintu. Oya urasanga ubwo ari bwahiye neza. Urasanga bwahiye rwose neza. Cheranje bivemo. Oya biravamo. Ujarenda kagosi sho. Shagara freno na imana rubanze tsigiye we. Inyanya. Amavuta n'intoki ibishyimbo inusu y'ifu amakara kwa murokore ubusu mu murokore kuko ikibazo cyufite ni kimwe ejo bundi twirwa kujya kuwa kabiri nabwo byagenze gukena agenda ndagenda nyura ahantu wa mutipe aranyongoza mba ndiye mikiri ndazi nikopesha amakara murokore gibi ntabwo ari babyumve noneho ubusa ndabigenza gute we kandi bwavaza rutatetse inzira vana nyabugo gukira iturutse ye ariko banze imizigo na rugo baba hari rwose iremereye cyane cyangwa se uyu no munsi wose nzi ko na gashindi ari buri buvuga sarama muntu sarama mbona bi ni fresh bitese shani neza man sha inzara iranyishe mwana wa mama utebanga grafrance je amafaranga 500 ariko nimba ari bivuye ntago muhuye ntago muhuye man tuhe ubwo man yagenda yishimye no byatari yuhanye ugize ngo sha grafrance yaranyika na gaso dore banga to Nusu bogari ngurungus ehe nga makara no mugumo kare bungu pindi se nani gwinyanye mani wamire nyine nanya ngo tikobivuye mu neza cyangwa franga na kintu yakumarira mani reka tabika kurenda kuzu wembo nabihita uyi nyine nanga kugufasha sanya kugufasha nabi kure wembo kuzu kushaka ucikanda wenda kuzi ngaho mbwiye umva rero ngo franga ni buke no burungurungu wese afite na yana jewe sureba rimwe kabiri gatatu kane Ngo nawe nyine rwagutumye guhaha ubwo turi muri boutique. Ngiye muri business. The business bita inyungu, nguka. Ayo hano tukeka. Akore mpono mugabo tuye hanga hagira mahane. Ashobora gute tumena nk'inka. Mani. Barandrode. Uramusubuze. Ngiye twa bimwe byacu rero kanza bize. Dore se kandi yo business rero. Business bita nguka mbona bihita. Ambwa yakize naguza makana guza motoka naguza inzu niwe usigaye. Reka gende. Ziko ya gahunda nange ya televiziyo ejo bundi zaza kunsura. Ego. Uzi ibintu maze kugeraho? None se yo business nyine ko rute mbwira mwana. None se nange ndajyamo, nange ndajyamo. Waranyanditse? Ugize ngo wowe n'ubu naka kaje turagenda. None se kubi. Nako ibyo bisaba umuntu wize cyangwa umuntu. Gasonde bembo nabita baramungani reba. Yewe usuzi ko amashuri yange bari kase kunoki. Eh, ngambye ari kuri business neze. Business ukuni meze ni gahunda ya imwe ya danje. Udufaranga duki. Tugeze tukubyarira amafaranga menshi menshi cyane wowe reka nkubwize ni inyungu imwe ya danje ni mashuri ugenda ugaterekamo igiceri kigeze kikumanira nka miliyoni y'ibiceri barabita disi nicyo bita ikiryaba rezi ntabwo ari ikiryaba rezi tugenda ariko nkwereke imana sha nari tugenda nkwereke nguye mbona bita mani tugende nkwereke ushyiramo ijana rimwe kikakumenyera igihumbi ugize ngo isa ni 500 ngenda 1000 ni 1000 hano ku mafaranga agarafuye ndagenda nyafashe ndaburaho
Sengani yonyine. Mambwa. Amagambo Se você tirar, eu vou fazer.
Ugize ngo ntigire mu kirano n'ubundi ubona bita ngo uzoga hambirwa sha mambwa ngo ndafira yagi njye mbabarira ni sumbirije ndi bukuzanira na mushiki wawe njye ndakagose sha sumbirije na mushiki wawe eh reka mugiye niyo ngo atende ubugo simbarira hano acyo sigare basi nakano gapango njye mbamba amasajya ya